Ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV, tuguhaye ikaze mu kiganiro uruvugiro, ikiganiro cya kirimo amakuru atandukanye, amakuru avugwa hirya no hino, nkuko bisanzwe ndi kumwe na mugenzi wanjye David Eugene Marshall. Twari rero tugiye mu kiganiro David. Kuri iyi si, kuki ubundi habaye intambara? Intambara ntabwo zahereye mu isi, zahereye mu ijuru. Cyane ntigiye kukivuga rwose, urakintanze. Ni wowe ujya utinya kubivuga ibyo mu ijuru, none se kubivuze ntora. Uyu munsi se? Ariko urabona niba utateruye ku karere, noneho ufata intera iri hagati y'ijuru n'akarere. Ijuru se ni hehe? Uba wanga nyine kugira. Mu ijuru ni hehe? Mu ijuru ni hehe? Mu ijuru ni iwabo w'Imana nyine turahari. Ni hehe nyine? Urumva? Yes, intambara zikomeje kuvugwa hirya no hino. Uyu munsi tugiye kujya mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine. Iyi ntambara ikomeje kuvugisha abantu benshi. David, abantu barimwe barataka inzara kubera iyi ntambara. Ibintu biri guhenda ku masoko, esansi yarazamutse, ibyo kurya byarazamutse, buri kintu cyose cyarahenze. Ni ukuvuga ngo kandi bije nyuma y'iki ya COVID-19. Gusa iyi ntambara narayishimye cyane, kuko yahumuye isi, itwereka ko hari ibintu tutajyaga tubona kandi biriho. Itwereka nakuyemo amasomo menshi, mvuga nk'atatu mbere y'uko tubanze ikiganiro. Icya mbere nabonye ko abantu bo mu burengerazuba bw'isi, ubwo turashyiramo Uburayi nyine na Amerika, bahoraga berekana ko Abanyafurika ari abantu basa nk'aho ari injiji zikunda intambara, zirahora mu ntambara, mbega bashukika, bagira gute bagira gute. Ariko iyi si yatweretse ko nta hantu behind the scenes zidakinirwa. Nk'ubu wenda for instance duturiye Congo, kuko muri proximity dukunze kuvuga news, dukunze no kuvuga amakuru adukikije, ukumva ko Congo ariyo iteranywa buri munsi abakongomani, reka reka Abanyarwanda, Abanyaburundi, iki byose. Ariko n'Abanyaburayi byagaragaye ko dufashanya nka Amerika by'umwihariko n'Uburusiya, nabo bashobora kuba ground yo gukinirwaho mpuzamahanga. Ariko nta bahanga ntabwo barakinirwaho, kuko urabona Urusiya bwagiye kuyikinira muri Ukraine. Ikibazo Ukraine, Amerika nayo urabizi ko ivuye muri bya Syria, nubwo Abarusiya bayibereye ibamba. Ntacyo amasomo yanjye uri buyumve. Irya kabiri nabonye, nabonye ko nta sindi umunyamakuru, ukaba umunyamakuru nawe, ntazajya mu tubeshya ngo itangazamakuru rirekilibure ribaho. Bakaza kutwigisha itangazamakuru ryabo, tukajya bamwe bakavuga ati ahantu hari challenge mu itangazamakuru, umunyamakuru akwiye gukora inkuru iri balanced. Noneho iyo twiga itangazamakuru akenshi dushaka kwirefera ku binyamakuru mpuzamahanga, ariko ibyo binyamakuru n'ibyo bihugu, ibyo binyamakuru akenshi bigira agenda ijyanye na leta zabo, ijyanye na leta zabo. Ariko ahanini ishaka gukwiza propagande zabo muri bya bihugu bikiri inzira mu nzira y'amajyambere. Icyo rero ni kimwe nabonye. Ikindi rero gifatanye n'icyo ngicyo, kuvuga ngo football ngo ni umukino w'amahoro, ariko intambara ya Ukraine yaza yatera ibihugu byose bigahita bifata shampiyona y'Uburusiya bukayirukana, ariko FIFA tuvuge cyangwa Ferwafa iramutse ifashe nk'umwanzuro uri politiki, nubwo ntarabibona, ubwo bahita bayita hejuru bakayifata iriyo bakagira gute. Ariko kuba shampiyona y'Uburusiya n'amakipe yabo yarakuwe mu ntuze akambugwa, iriya kipe ya Chelsea ni iyihe, Ibrahimovic, kubera ko ari umunsi ari inshuti ya Putin, batweretse ko nizo futu ari politiki world games, urumva, batubeshye. Ikindi rero noneho nashaka gusorezaho muri aka kanya, nko kuba isi yarashoboye kuvumbura ko idafite ingano, ingano zose zishingiye ku Burusiya na Ukraine. Ikibazo gikomeye, kandi bakavuga ngo hari ibihugu byinshi biba byivuga ko bifite bihagije ku biribwa, bihagije ku biribwa. Ariko wajya kuruka ubona intambara yabaye, umugati ubaye ikibazo, ubaye ikibazo. Amavuta aho yaguta, avuga se amavuta, amavuta asa n'ava mu bigori. Iyo uvuze ingano n'ibigori uzi ko bijyana no ku bigori, biba n'abambe ifumbire se. Ino ntambara yambitse ubusa Afurika, iyishyira ku karubanda Afurika, yambutse abategetsi benshi ubusa rwose, bereka yuko burya bajyaga bikinga muri amburera y'ubuhinzi bwa Ukraine, urumva, n'Uburusiya, kugeza ubwo mbere yo kunegosiya kuri nikleyeri bagiye kunegosiya ku ingano n'icyambu cya Odessa. Ubu icyambu cya Odessa nicyo niho kuri Black Sea, ku nyanja y'umukara, Ukraine isigaye ifiteho umwanya honyine, n'andi yarafashwe. Ni nabyo Macky Sall ukuriye African Union yagiye kunegosiya n'iki byose, aho kugira ngo noneho making jyewe rero simba nananze yuko n'ibintu bigaragara, ahubwo uyu munsi tuvuga yaba Afurika, yaba u Rwanda, yaba mbega ibi bihugu dufite bifite izihe ngamba ku buryo mu myaka 5-10 mu gihe intambara ya Ukraine yakomeza,
abantu bazabaho gute bazabaho gute mu gihe Odessa yafungwa kuberako abarusiya nta mpuhwe bafitiye ibi bya Afrika twa tuvuga bashobora kuko abantu bazigeografi y'ukuntu iriya ntambara imeze ubundi uvuye kuri Russia ku mpaka wa Russia na Georgia ufata inyanja bita Azov iza ikaza gutya iyo nyanja Azov ikagira bita Mariupol wava Mariupol utangiye inyanja y'umukara izi kagera kuri Crimea yacaga no mu gace nyine nibari Mikolayeve Kherson ikaza hene ikaza kugira ku cyambu cya Odessa ubwo kubageza kuri Moldova ukabufunza Ukraine yose Russia rero ni kiyasi cyuko byabaye bibi byayangaye kuko yarafunga icyambu cya Odessa afere termine none se ko twabonye COVID-19 itera abanyafrika tukibuka ko batagiraga ingana z'ikingo na South Africa yibutse nta runama turuki nta ruganda rwo gukinga ifite ubwo mu Rwanda giye buzubakirwa simbizi n'ubwo mu Rwanda bashyizeho ibuye ryifaza ryo kugira ngo rwubakwe niba yo gwatangiye kuba kugutwaza de muri special economic ruzubakwa ariko urumva ni challenge bafite ingamba zo guhinga ingano ni challenge nyine wumve niba COVID-19 yaraje abantu bakibuka ko aribwo bagomba gukora kugira inganda z'imiti abandi bakibuka ko aribwo bagomba kwihaza mu biribwa abandi bakibuka ko hari ikibazo kijyanye na transport abandi habaye challenge nyinshi cyane abandi bagatangira kukibuka ko kwa mugani kudakora ku cyambu aribyo bikwiye kubaha ingamba zo gushaka ibisubizo zobabide ni byinshi cyane byagaragaye kuri COVID-19 noneho ikindi kibabaje kinatangaje nuko nyuma ya COVID haje intambara y'Ukraine David haje intambara y'Ukraine kandi byose babikora babifite muri politique yabo n'ibintu basa nka episode baragiye bategura na nyuma y'Ukraine hazaza ibindi kandi ko bavuga ko nyuma ya COVID ngo hazaza ibindi bintu hazaza ibindi byinshi COVID yari bagiranye ku isi ni ikivuga cyane ibintu byose ni Ukraine reka nkubwire hazagira undi muntu watsamo kuko nka Taiwan urebye imyitozo itangiye China nako imyitozo itangiye gukora muri iyi minsi ukareba ibisasu North Korea itangiye gutestinga muri iyi minsi Korea ya ruguru uravuga uti eventuellement kuvuga ngo ntabwo China izatera Taiwan no kunyagwa zigahera bazarwana kuko the police Putin ageza muri gatsindiro ntambara ubwo episode ya kabiri yakurikiraho ni Taiwan Taiwan kuko China yabaye nkini yaje hagati irimo kwigatere reka turebe ukuntu umuntu yisubiza ubutaka China yo urebye yo nubundi ifite puissance igihugu kiri gifite imbaraga kitinginga urebye ntawo kinginga ntabwo kinginga ariko ko kirafite ubukungu bwacyo muri economy yacyo tujye mu bijyanye n'ubuhinzi ukajya mu by'inganda ukajya muri mu bintu bikorwa remezo ushimwa ni ikintu ni igihugu kirenze igihugu gikomeye ni igihugu kinini ariko ikibazo ubwishi bw'abaturage gifite ariko igihugu ikibazo gihari nuko Amerika hari agakino yakinye isi na n'ubu ngubu bo batarageraho ndabivuga mu buryo bubiri uburyo bwa mbere Amerika yubatse igisirikare gishobora gufurapa impande z'inye z'isi zose ibyo rero na China irabifite Russia irabifite France irabifite wenda ushingiye ku uburyo bw'intwaro za misile zambukiranye imipaka ibyo turabyemera rwose n'izindi ndege bafite ipersonike zishobora kwirukanka cyane ariko Amerika ikindi kintu yabatsindiyeho ni ukubaka ibirindiro bya gisirikare mu mpande z'inyizi zikomeye udashyizemo aba allied inshuti zayo mo hafi y'Ubushinwa ku kirwa bita Guam igisirikare cya Leta Zunze z'Amerika tudashyizemo amato ahari y'intambara afite iyo bita amato ya proposition créée afite ubushobozi bwo kurasa ibitwaro bya kirimbuzi bafite ikigo cya gisirikare gikaze kirenze cyane ko twibukiranye ko ku bantu bafite experience ya gisirikare ubu aho isi igeze uyu munsi ntabwo umuntu akibasha kureba ngo umubare mwinshi w'ingabo gwiri iki n'iki ni nabyo tujya tubwira abantu ngira ngo uri bizana muri iki kiganiro by'intwaro za nikereyeri igihugu tareho ngo gifite nikereyeri ngo nyinshi n'ikindi ngo gifite nkeye ntabwo wamenya nikereyeri ni nyirahagije kuba uyifite urimo kureba sasa rero Amerika ushyizemo ayo mato ifite mu nyanja afite position ahantu hatandukanye ugashyiramo usanga yaratanze Uburusiya kugwiza ibirindiro ahantu henshi ku buryo Amerika n'inshuti zayo usanga China itapfa kuyikanga mu gihe cyose ivuga iti bikaba ari ikibazo David dufite igisirikare muri South muri Japan barenga 30 dufite abandi nk'abo ngabo muri Korea y'Epfo n'ibyo birindiro bya Guam yego ntahantu rero China yihaye kuba ngo turi benshi tugize gute hahira rimwe ibyo bwinshi ntacyo bivuze ni ikibazo David nabako ni ikibazo gikomeye cyane niba tuvuye muri COVID tukabona challenge mu mpande zitandukanye hanyuma akazi ntambara Ukraine akagaragara weakness muri area zitandukanye tudakuyemo kandi n'izindi ntambara zinasanzwe
ikirene sanka aho yibagije nkuko na covid yabaye bigaragara ko hari ukuntu abantu baba barasinziriye bakibagirwa gushaka ibisubizo rwose ni nacyo navugaga au départ iki kiganiro nsa n'uvuga ngo nta kintu kibi kibura misomo ahubwo twibaza ngo igisomo rigeze iki ku bantu niba nta mwamba bazifite ni uyu munsi none mu Rwanda biri mu rugo bigera muri mu 10 bya mbere ku isi bifite ikibazo kibiribwa Ni kabi nze kwisoko. Ukaba Zimbabwe ngo byikubye igico cyo kugishura 350 azingara. No mu Rwanda wakoze iyi mibare simbizi uko yakurikije. Ariko mu mateka yavubaha urashizemo no hari n'inzara gye wenzi. Inzara bitaga zambaraje agenda zizi narazibonye. Naruzagayo urayizi nyano. Ntabwo nziruzagayo ni ya kera. Ariko inzara bitaga mbaraje rwose ndayibuka nkiri umwana nkiri muto. Ariko ndavuye ukaba usanga n'ubu ngubu abantu bafata ibijumba bakabyita amazina. Hari ibiryo. Bazongera. Hari ibiryo rwose bazongera ariko ku bantu baze ekonomi uzanyuse tuzatumire uriya muhanga mu by'ubukungu Teddy Kabiru kashobora kutwita abana kibazo tukazamukoresha mu kiganiro bavuga ko ikintu cya inflation gutakaza agaciro k'ifaranga no kwiyongera kw'ibiciro harimo ingingo ebyiri zigoye cyane iya mbere ibiryo bishobora no kuba making ariko pouvoir d'achat purchasing power mu mufuka nta kintu kirimo kuko dutandukanye ibintu umuntu wawe Kampala ejo twarimo tuganira azadona ikiganiro nitubona umwanya nuko maraza kunda kugaragara amashusho yiwe yarema tubwira ukuntu mu Bugande nayo ikoze balance ku ifaranga usanga ibishyimbo byaho birahenze ngo yarema bibera mu bibira bitangwa na amashiringi dusanga aho kiri kuri 2400 yarambwiye ati ntakubeye inzara nsizi Bugande iteye ubwo ariko ashyira amayonse rese yo kuvuga ngo hora no se n'icyo kibura ry'ibiryo ni ikibazo cyo kubura amafaranga wa mufuka ibiryo birahari ariko birahari ku ntamafaranga kandi nta mucuruzi ari guhera ubuntu urumva umucuruzi nawe urumva ari kurangura agaparika gahomba nitugera ku masoko gutara inkuru dushatse kwaza no kuri tete kuzireba ntabwo ibicuruzwa ko ari ikibazo mu mufuka ntacyo bari kandi ibicuruzwa ntabwo bihari nkuko nk'imbuto nk'ubu hamaze igihe kinini hari imyembe yarabuze ku isoko imbuto zirahenze ugiye mu bijyanye n'imbuto noneho nk'ikibazo kibiri guvuga nk'ibirayi byahenze kubera ko ntabihari kuko n'ababihinga ubwabo hari aho bihinga mu gice cy'amajyaruguru mu za Musanze na za Nyabihu nabo bafite icyo kibazo nubwo twari kuri kirene tukaba tuje ku birayi ariko uzanye nyine turi kugaragaza ko izo zose n'ingaruka kugira ngo ibiciro bijya kuzamuka ku isoko na esansi izamuka leta y'u Rwanda yavuze ko ikibazo ari iki ari ikibazo cy'intambara ya Ukraine ndetse n'abantu batangira kuzamura ibiciro bavuga ngo ni intambara ya Ukraine hose akenshi na kenshi hari n'igihe usanga n'izo ntambara za Ukraine ziza nka bouc émissaire yo kwitwaza mu gihe abantu bashaka kugaragaza intege nke yabagize ngo bazigame mu bigega byabo ubuhinzi nk'ubu urabona igihe aba bami bubatse ibigega i Nyanza meki urabona mu myaka itari hasi ya 70 aho igihugu cyari kiratangiye kwitegura kubaka ibigega byo kuzigamira abaturage bacyo urumva ubu ngubu nka politiki y'ibigega bavuga ko igeze mu Rwanda ku buryo nibura nge ndibuka ahantu mvuka i Butare ahantu mu kitwa Komene Mbazi hari ikintu bitaga development globale urumva cyagiye cyubaka ibigega nk'ikigega cy'abaga ahantu bita Imbazi kirekire kimeze nk'iyi minara miremire cyane n'ahantu bita igendamuyaga habaga ikigega mu minsi ya 80 hariho politiki yo kubaka ibigega kubakira abaturage hari ibigo bitanga za provia za trafic bajya bumva n'icyo byo gufasha abaturage bakenye n'iki byose n'ibyo byuko mu masomo nakuye nyine kuri iyi ntambara nabonyemo yuko nta kuri kuri mu by'abanyaburayi bigisha isi n'abanyafurika byo kuvuga ngo itangazamakuru ngo ritabogama by'ukuri pe ubu ni guhabonetse itangazamakuru ribogama iry'abanyaburayi tuzi icyo rivuga iby'abarusiya tuzi icyo rivuga urumva ku buryo aya masomo bajya batanga baturabona mwebwe ntimukabogame mu byo mbarasiga inkuru nta balance y'inkuru ibaho nararenganaho ngaho kugira ngo nkomeze kucyura nyine gusobanura twabonye ko batubeshya ngo football ngo ni umukino w'amahoro ariko intambara itangiye Obrenovic bamwambura ikipe amakipe y'iburayi yarushije abantu ujya kubona ko baba babeshya ngo ni umukino w'amahoro guhuza abantu ngo ugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo byose ari ukubeshya nicyo kikorera ko politician they have power kurenza izindi cyane rwose niyo mpamvu decision niyo bakora ibyo bashaka byose nandi guramvumbuye niyo mpamvu navuze ntabwo nzajya kwanariza ruhago urumva nzanariza politike byose the same nujya mwibuka ngo ugasanga ba politician they have power bafite power muri ntuza muri Asia noneho ugiye mpamvu ugiye gushinga idini nashinga idini rya politike yeru rishyigikira rishyigikira politike no kaza muri politike ya nyayo nashaka abanye mutu mukare mutunga n'imbunda ndabe twagiye ni kweri ziri kwita rero nuko kuri buta si Amerika yavuze mbere abantu bakajya bayacamaze
ubu ngubu noneho mu minsi itambutse ari bwo ko noneho ngo na NATO irimisha yitoza abantu bagomba iyo NATO rero ushiramo na Amerika ariko akaba na Amerika nyirizino kwayo ubwo Amerika kwayo ku mbaraga zayo akaba n'imbaraga igira igiye muri NATO bigaragara ko amakuru Amerika President Biden aherutse kuvuga ko intwaro yavuze ngo uriya mugabo ngo ntabwo akina ntiyamuvuze izina ubona ko batinya no kuvuga Vladimir Putin by'izina ati rero mushaka mwe nabavuze turamugaba rwaye mu mutwe ati ntiyoroshye bamavuga abandi bati ni kinyi niba rwaye mu mutwe n'aho ntibareba ukuntu arimo kuba kubabiza ibyuya bikagaragara ko Meki ashobora ino ntambara ukurikije ibintu byateye intambara ya mbere n'iya kabiri isi yose twabivuze na Denis Mukinga kwigeze gukora ukareba uburemere ibyo byari bifite ziri hasi cyane ku mpamvu ziri reasonable wavuga uyu munsi zakabaye ziteza intambara y'isirimo ni kereyeni Amerika rero yavuze ko Biden yabwiraga abantu ati uriya mugabo ntakina ibyo avuga yabikora niba intwaro ze ziri kuri alert urumva isi rwose yayirangiza kandi naho Putin akahita abishimangira akavuga ati sinakinaga koko nimurenga umurongo mukinjira muri intambara nzaba firing ikibazo kiri hehe rero tugiye kuntuza ku ntwaro za kirimbuzi ikibazo kiri kukuba nubwo navuze mu kiganiro yuko izi ntwaro zitarondera ubwinshi n'iki byose n'ufite kimwe kiba gihagije Putin nawe yarimo kuvuga kubera abantu bafite amarangamutima muri iki gihe bibwira yuko ari we ufite kirimbuzi wenyine ariko natwe tutangiye gukora iyo myitozo bose barazifite abanyaburayi abanyamerika bazifite ndetse abahanga bavuga yuko Putin akoresheje kirimbuzi nawe bamurimbo so ndamwereka bakamurangira duse nk'abasoza ikiganiro cyacu ko tuzanakigarukaho uzakigarukaho na Denis cyane cyane ku bijyanye n'izo ntwaro za kirimbuzi ibihugu bizifite tuzabivuga twarateguje n'abadukurikiye ibihugu bizifite n'umuningano yabyo n'uburyo bishobora kugenga ariko kuko benshi banafite ubwo bavuga bati bano bazungu ntimubazi gishobora kuzagitera mu Rusiya bakagikatisha muri Afurika niko bimeze cyangwa bagitera muri Amerika bakagikatisha muri Afurika Amerika no Afurika nyamuneka Afurika mujye muri menge ahantu hose kuko urumva mu buryo bwo kuyobya ibitwaro bakoresha izindi ntwaro ahantu hose basetinze guse kubijugunya hatari ku Afrika yose nk'abasobika intambara ya Ukraine za muzayigaruka na Denis mu bigaruka no kwitwaro icyo tuzi nuko iyi ntambara ikomeje kugira gute ukoza benshi soni wa mugani wawe ikindi rimira aho imbaraga bamwe gusa hari umuntu hari abantu ndemana baganira kuvuga nkoranyambaga b'urubyiruko rw'iki gihe nkabo bifotoreza ku bisasu biraswa basa nk'ababona ko iri jambo ni creyeri kirimbuza iri jambo ryo gukina ndetse nkabibwira nkabibwira ko kubera ko batazifite bitabageraho bihorere bazaza abayapani no baracyafite ingamba nyamuneka rero abantu muri za kanyarira urumva kanyarira haza ariko wakwenda ugeze ujyayo shawe ubwo nakurusha wowe ndareka ndasoza shada be musengeye twabihinga ibya ingano abanyafrika barabihinga ariko cyane kereyeri cyo sha nabwo bazi ko afrika epfa arazigeza bazisenya shit umva itabona reka ndasoze David katwashimiye ukore subscribe umugore comment na like ikindi kiganiro no gutaha nakagaruka